Ubudage nicyo gihugu cyonyine kiri kubahiriza cyangwa gikomeje kubikora no gutanga umuburo ku Burayi bwose bwamaze kwinjira mu ntambara. Uretse kubivuga mu magambo, Ubudage bwanamaze gutegura neza uko ibintu bizagenda mu gihe cy'intambara. N'umushinga muremure cyane bashyize hanze ukuyemo amabwiriza agenga imitwarire izagenga abasivili, abasirikare hamwe n'inzego za leta mu bihe by'intambara. Muri uyu mushinga harimo uburyo igihugu kizaba cyitwaye, uko kizarisha abaturage bose mu gihe cy'intambara n'ukuntu bazajya bagaburirwa bari mu bwihisho. N'amabwiriza agaragaza uko ibigo byose bikorera mu Budage bizaba byitwara biri gukora mu kwa kw'igisirikare, abaturage bose bakazahita bahinduka abasirikare, ndetse n'itangazamakuru ryose rigakora inkuru z'intambara gusa, nta kuvuga n'ab'igihugu cyangwa abategetsi bacyo. Umuntu uwo ari we wese utazagendera kuri iyo mirongo cyangwa muri uwo mujyo azafatwa nk'umwanzi w'Ubudage, arasweho nk'uko undi mwanzi wese byagenda. Iyi ntambara ngo izaba ari intambara iri ku mugabane w'Uburayi, ariko ikazagera no ku migabane yose. Gusa uyu mushinga uvuga yuko Ubudage buzabanza kwirinda cyane ibyo gufasha ibindi bihugu bikazaza nyuma. Uretse ibyo, Ubudage bwanatumije intwaro z'amako 17 cyo kwitegura Vladimir Putin w'u Burusiya. Ni ibiki Ubudage bwatangaje muri uyu mushinga ku buryo byatangiye gutera ikikango mu Budage ko bushobora kuba buri kwinjira mu ntambara ikaze cyane ishobora kuba ya gatatu y'isi, cyane cyane ibyatangajwe Berlin? Mbahaye ikaze ukurikiye Gentil Gedeo Official. Intambara iratutumba mu Burayi, nta kabuza Ubudage bwabiteye imboni. Ni jyewe imfura mu muryango wacu, abambonye uretse kunkundira uko ngaragara baranandahira ngo ndyoshye ibirori nkizihira imisango. Banzi ku izina rya United Jean. Barumuna banjye ni batatu: American Jean, Ingwe na Bombastic. Umubyeyi wacu NBG Limited yadutoje kugira urugwiro no gutanga ibyishimo ku nyokomuntu. Ntushidikanye ku buziranenge bwacu, twabiherewe icyangombwa. Nshuti yanjye, so mucurure ibinyobwa bya NBG kubera ko iri mu bacuruzi bose bakwegereye. Abacuruzi namwe mwikwicisha inyota abakiriya, nimubegereza ibinyobwa barabikeneye. Ngo ntimwegereye uruganda kandi murashaka kurangura, hamagara kuri 0782 16 11. Niba uri na kure turagutwaza. Icyitonderwa, ntibyemewe kunywa inzoga ku muntu wo munsi y'imyaka 18, kandi n'abazinywa tunywe mu rugero. Kirazira kandi ku mubyeyi utwite. Igihugu cy'Ubudage cyamaze kugaragaza uko kizitwara mu bihe by'intambara yeruye izaba itangiye hagati y'Uburengerazuba bw'isi n'Uburusiya. Uyu mushinga urimo amabwiriza yose azagenderwaho muri icyo gihe. Harimo kandi ibyo leta izagenera abaturage nk'ubufasha, ubutabazi bwose bw'ibanze, ubwihisho, kimwe n'uburyo abaturage bazabaho mu bihe badakora bihishe gusa. N'ubwa mbere Ubudage butegura umushinga nk'uyu nguyu kuva intambara y'ubutita yarangira. Mu gihe cy'intambara y'ubutita yahuzaga ingengabitekerezo ebyiri, capitalisme na communisme, Ubudage nibwo bwari bwarateganyije ingamba nk'izi ngizi. Icyo gihe bikangaga yuko isaha n'isaha hashobora gutangira intambara yakwitwa iya gatatu y'isi. Abayobozi mu Budage bavuze yuko bamaze kubona yuko umugabane w'Uburayi wageze mu bihe nk'ibyo mu ntambara y'ubutita. Abayobozi batandukanye bagiye basubiramo kenshi yuko Uburayi bwageze mu bihe nk'iby'intambara y'ubutita muri iyi minsi. Gusa nubwo bimeze gutyo, n'ubwa mbere bateye intambwe nk'iyi ngiyi yo kugaragaza ukuntu igihugu kizitwara mu bihe by'intambara no gutegura abaturage mbere hakiri kare ngo batangire kwirinda. Muri gahunda cyangwa programme nshyashya ya guverinoma y'Ubudage, nkuko babigaragaje, harimo ibijyanye n'uko abaturage b'abasivili bose bazaba bameze cyangwa bitwaye. Harimo ukuntu bazinjizwa mu mirimo ya gisirikare gahoro gahoro, uko izahungisha ikanarinda abaturage basigaye batari kurwana, n'uko abaturage bazajya bahabwa ibiribwa n'ibinyobwa mu bihe bari mu bwihisho. Ubwihisho nabwo bwarateguwe. Ubudage buvuga yuko ibi bizakorwa ubwo intambara izaba itangiye gukwirakwira mu Burayi hose. Bavuga yuko atari intambara izaba ireba Ubudage gusa. Itsinda ryize kuri uyu mushinga risobanura yuko n'ibimenyetso by'intambara bijya nyuma na nyuma byamaze kwigaragaza. Bumwe mu buryo buzakoreshwa mu gutabara abantu benshi icyarimwe ni ukubashakira ubwisho bwo munsi y'ubutaka, mu ndake cyangwa se indi minyobo icukuwe mu butaka yateguwe neza. Ibinyamakuru bitandukanye nk'icyo mu Bwongereza cya Daily Mail kivuga yuko uburyo bumenyerewe cyane mu bihugu byo mu majyaruguru y'isi. Banakomeje bavuga yuko hazajyaho ibitaro byinshi birimo n'ibyimukanwa, ibindi bikubakwa munsi y'ubutaka. Abahanga mu by'intambara zigezweho bemeza yuko ikoreshwa ry'ibiturika bizaraswa ku bikorwa remezo rigomba kongera inkomere, cyane cyane abantu bakennye bakeneye ubufasha. Bizateza ingaruka zikomeye cyane zikomoka ku kuntu abantu bagiye batuye. Ubundi buryo igihugu cy'Ubudage cyateguye
no gushyiraho ahantu hibanga hatangirwa ibiryo ku bantu bazaba bavuye mu byabo. Abasesenguzi mu by'intambara zigezweho bemeza yuko abantu bakwiye kujya guhungira ahantu hatari mu nyubako. Iyo mpamvu ngo izatuma bahungira ahantu hatari ibyo kurya, bityo babikenere kandi leta igomba kubibagezaho. Aya mabwiriza amashya y'intambara zigezweho mu Budage bateguye ategeka abakozi bamwe na bamwe kudahagarika akazi, ahubwo bakazahindura uburyo bagakoragamo. Ngo abakozi mu bigo by'igenga bazategekwa gukora mu nyungu rusange z'igihugu, nta gukorera ibyo bigo gusa. Aya mabwiriza ngo azagera mu nzego zitandukanye. Urugero batanze ni nko mu itangazamakuru. Ibinyamakuru byo mu Budage, yaba iby'igenga cyangwa ibya leta, bizategekwa gutangaza inkuru zose zivuga ku ntambara kandi zivuga neza leta y'Ubudage n'ubutegetsi n'igisirikare cyabo. Ngo buri gitangazamakuru kizategekwa gutangaza amakuru arebana n'intambara gusa, bayamenyesha abaturage banabwira ahantu ibintu bigeze. Mbese ni nk'uko umuturage azaba yibereye ku rugamba abwirwa buri kintu cyose. Inkuru zizajya zijya hanze muri ibi bihe ni izivuga ku ngabo z'Ubudage kandi zivuga ibyiza gusa. Utazajya kuri ibyo ngibyo azajya afatwa nk'uri ku rundi ruhande rw'umwanzi, atangire kugabwaho ibitero anaraswe. Mu gihe ibintu bizaba byakomeye cyane, guverinoma y'Ubudage izategeka inganda zitunganya ibiryo bihiye ko zizajya zigenera buri muntu wese ifunguro rimwe rya buri munsi, hanyuma agatahira iryo, ariko izo nganda nazo zikaba nk'izikorera leta. Inganda zitunganya amazi nazo zizajya zisabwa kujyana amazi ahari kubera ibikorwa by'urugamba, kimwe na hari inkongi, kimwe na none no mu myobo abaturage bihishe, buri muturage agenerwe iritiro imwe y'amazi buri munsi. Hari n'abazaba barahungishijwe ahantu runaka hatazwi mu mabanga, izo nganda zizahabwa uburyo runaka bwo kugeza amazi kuri abo bantu. Utazemera gukora nk'ibyo ngibyo mu ruganda runaka rugomba guhita rufungwa, azaba ari umwanzi, ubwo azaba akorana n'urundi ruhande. Menshi muri aya mabwiriza nayakuwe mu itangazo ryo mu 1989 ryamenyekanye nka Framework Directive for Overall Defense, RRGV. RRGV ni amabwiriza yari yateguwe neza muri uwo mwaka ubwo intambara y'ubutitashya yari igiye kugera ku musozo, ariko bigaragara ko iri ku gasongero kayo. Abayobozi cyane cyane abashinzwe gutekereza iby'umutekano babonaga yuko byaba ari ngombwa kuba igihugu cyiteguye neza. Ngo kubera yuko biyemeje gushyigikira Ukraine, basa n'aho bashyizwe mu murongo wiswe utukura kandi bakarebwa nabi na Ukraine, bityo urugamba rwatangira isaha n'isaha. Aya mabwiriza yongeye gutegurwa anavugururwa neza n'Ubudage mu ntangiriro z'impeshyi 2024. Kuyashyira hanze byakurikiye undi mushinga wa OTAN ugaragaza uburyo bwihuse ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizakwirakwira hirya no hino mu Burayi mu gihe intambara yaba itangiye, uburengerazuba bw'isi buhanganye n'Uburusiya. Muri uyu mushinga w'Ubudage harimo n'uburyo ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizinjira mu gihugu cy'Ubudage. Ngo izo ngabo rero za Amerika zizakwirakwizwa ku mipaka y'Ubudage iri mu cyerekezo cy'Uburasirazuba ahitegeye neza Uburusiya. Muri aya mabwiriza mashyashya harimo nategeka kompanyi zigenga zo mu Budage gukora ibikoresho bikenewe bya gisirikare n'iby'umutekano ku nyungu z'Ubudage. Bande Ushere ni kompanyi zirebwa n'iri bwiriza, nizikora ibikoresho by'ikoranabuhanga, nizikora imodoka. Abakozi ba leta hamwe n'abigenga nk'aba docteur bavura, aba psychologue, abaganga n'abavuzi b'amatungo bazagendera ku mabwiriza abasaba gukorera igihugu ndetse no guha umusanzu ingabo z'Ubudage mu gihe bibaye ngombwa. Aya mabwiriza areba buri muntu wese ukuze kandi utaragera mu zabukuru. Iri bwiriza ni conscription, buri muntu wese n'umusirikare. Itegeko riteganya ko buri mudage wese n'uwahawe ubwenegihugu nk'ubwo agomba kujya ku rugamba mu gihe cyose ahamagawe. Conscription arakuze kandi ntashaje, afite imbaraga nta bumuga afite, uwo ni umusirikare w'Ubudage muri rubwiriza rishyashya. Igisirikare cy'Ubudage cyari cyarakuweho itegeko rya conscription mu 2011. Ntabwo Ubudage kandi ari bwo bwonyine bushobora gushyira iri tegeko kubera yuko n'ubwami bw'Ubwongereza ruri gutekereza ku buryo bashobora gushyira amabwiriza ajyanye n'intambara yaba ari aya nyuma, ku buryo buri muntu wese yakwisanga mu ntambara mu minsi ya nyuma. Conscription iri mu Burayi bwose muri rusange. Ubudage bumaze iminsi bushobora gatubutse mu gisirikare. Muri uyu mwaka Ubudage bwageze ku ntego ya OTAN yo gushora 2% by'umusaruro mbumbe w'igihugu mu bijyanye n'umutekano. N'ubwa mbere Ubudage bugeze kuri intego kuva intambara y'ubutita yarangira. Mu yandi magambo byumvikana nk'aho biteguye neza urugamba bashobora guhanganamo n'Uburusiya. Mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka, Minisitiri w'umutekano mu Budage Boris Pistorius yavuze yuko iki gihugu kiri gukora ibishoboka byose kugira ngo mu 2029 kizabe kigeze ku rwego rwo guhangana n'intambara iyo ari yo yose yakwaduka mu isi. Iyo myiteguro ngo izashingira ku byari byarakozwe mu 1989 mu gihe cy'intambara y'ubutita.
imyiteguro n'aya mabwiriza ngo byatangiye gutera abaturage ubwoba cyane no gutuma aba ikintu gisa naho ari icyoba n'umwuka mubi uhere mu rwego mukuru Berlin. Amakuru ageze kuri Daily Mail avuga yuko uyu mushinga w'Ubudage uteganya yuko Ubudage buzabanza kwirinda ubwabwo, hanyuma mu gace ka kabiri bagatangira gutanga ubutabazi n'ubufasha ku bantu, bikazagera nyuma noneho Ubudage bukinjira mu ntambara byeruye ariko busa naho busenya bya Burundi urundi ruhande. Ministre Boris Pistorius yaragize ati kubera ushotoranye bw'Uburusiya twahisemo gukaza umutekano mu Burayi muri rusange, ariko cyane cyane mu banyamuryango w'umwe bw'Uburayi ndetse na Utani, harimo nko mu byerekezo by'uburasirazuba by'umwihariko muri Baltique. Yaragize ati hari ibindi bitero by'umwihariko birimo n'iby'ikoranabuhanga biri muri intambara y'amerekezo abiri Uburusiya bwatangije, ati byo rero nahangaha mu Budage byarahageze. Uyu mushinga w'ubwirinzi mu gihe cy'intambara urimo amabwiriza asaba abaturage kwitegura neza, guteganya ubuvumo bwa nyabwo abantu bashobora guhungiramo, ngo abanyabwenge bagakwiriye gutangira kubaka inyubako ariko zifite ubuvumo kandi bukomeye munsi y'ubutaka abantu bashobora kwishamo igihe kirekire. Iri bwiriza hari ahantu rigera rigasaba abaturage bose kuzajya bakurikiza imiburo ndetse n'ubuduha buzajya butangwa kugira ngo abantu birinde. N'inzogera zizajya zivuzwa mu gihe Ubudage bwikanze ikintu runaka buri muturage wese akanyegerera mu ndake. Ibitero byo mu kirere bizajya bitangwaho mu buru hakiri kare, basaba abantu kwihisha. Muri ibyo bihe hazabaho abakozi benshi badasanzwe barimo abakorera bushake bashinzwe kwita kuri rubanda rukeneye ubufasha. Hazaba harimo imitwa gisirikare ishinzwe gutanga ubufasha ndetse n'imitwa ikorera imiryango itabara imbabare. Abangabo bose bazajya bakorera mu kwaha kwa Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Umutekano. Ministre Boris Pistorius kuri umutekano yaragize ati iki uyu mushinga w'ibwiriza ugamije nuko habaho gukorera hamwe hagati y'ingabo za leta ndetse n'abasivili. Ati buri umwe ahangaha azaba afite umusanzu agomba gutanga mu gukiza abantu. Abateguye umushinga wo kwirinda banavuze yuko inzego zishinzwe guhangana n'ibitero by'ikoranabuhanga nabo basabwa kwitegura neza bidasanzwe. Abashinzwe itumatumanaho nabo bagomba kwitegura bakazajya bahuza amakuru y'ibi bikorwa byose kandi mu gihe gito hagishoboka. Bazifashisha za radio za gisirikare ndetse n'utubara two ku rugamba ubundi bakoresha internet. Aya mabwiriza hari naho agera akavuga yuko abantu bamwe ndetse n'ibigo bitandukanye bazahita bahagarika ibikorwa byose bifite ahantu bihuriye n'ibinyabutabire biturika chemicals cyane cyane birebana n'ingufu kirimbuza nucléaire. Mu gihe hari igitangazamakuru kibonye amakuru afite igihugu akamaro kizaba kigomba kuyaha urwego rwa leta ruyakeneye mbere yo kuyatangaza. Icyo gihe inyungu z'igihugu zizaba ziza imbere cyane ku buryo buri muntu wese atazaba yirebaho ku giti cye ahubwo areba leta. Ministeri ishinzwe iby'ibiryo no kunywa mu nshingano zayo yasabwe kugaragaza uburyo bufatika kandi bwizewe bwo kugeza ibyo bitunganyijwe ku bantu runaka barimo bwihisho mu ndake mu kuzi munsi y'ubutaka, kandi abantu batandukanye yaba barya ibiryo runaka cyangwa barya biriya. Buri muntu wese azabagenewe ibyo kurya n'ibyo kunywa nibura inshuro imwe buri munsi. Ibikorwa byose byo mu gihugu uko byakabaye bizaba biri hasi cyane ibikorwa bya gisirikare. Mu yandi magambo ibikorwa bya gisirikare bizaba bibanza ibindi bikurikire. Aya mabwiriza avuga yuko mu magaraje yose hazaba hari abatekinisiye benshi babakanishi biteguye gusana imodoka za gisirikare zikoreshwa ku rugamba. Mu gushyira mu bikorwa uyu mushinga hagomba gutangira gufatwa ingamba zijyanye no gutegura ingengo y'imari zakoreshwa. Aya mabwiriza kandi avuga ko Ubudage bugomba kutazongera na rimwe kunanirwa kugera ku ntego za Utani zo gukoresha nibura 2% by'umusaruro mbumbe w'igihugu mu gisirikare cy'uyu muryango. Mu cyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa gatanu 2024 Utani yashushanyije inzira zizakoreshwa mu korohereza ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusakara ku mugabane w'Uburayi no kurwana intambara. Izi nzira zashushanyijwe ziswe New Land Corridors. Icyo iki gisirikare kigamije ni ugufasha igisirikare cya Utani kwicara bazi neza ibyambu bishobora gukoreshwa, ibibuga by'indege byakoreshwa, inzira z'ubutaka zakoreshwa, kimwe na tunnels zo munsi y'ubutaka byose bishobora gukoreshwa bijya mu byerekezo bitandukanye basatira uburasirazuba bw'isi Uburayi buhanganye n'Uburusiya mu ntambara. Kugeza ubu ngubu ibyambu byo mu Buholandi nibyo byamaze kwemezwa yuko bizakoreshwa nta kabuza. Ubu muri Utani baracyari kurebera hamwe uburyo bazaca ku zindi nzira nshyashya zateguwe zizagera nko muri Balkan ziturutse mu Butaliyani, Ubugereki cyangwa Turkiya, ngo bashobora no gutera baturutse mu majyaruguru bakoresheje ubutaka bwa Suède, Norvège cyangwa se Finland. Izi nzira nshyashya zizatanga amahirwe menshi mu kujujubya ingabo z'Uburusiya ndetse no koroshya itumatumanaho no kugeza intwaro ku mirongo y'urugamba, ngo nicyo gisubizo cyiza kigomba guhabwa Uburusiya.
mu mwaka ushize abayobozi muri Otani bemeranyije ko bagomba gutegura nibura ingabo zihurijwe hamwe ibihumbi 300 zigomba kwitegura neza ku isaha n'isaha bashobora kujya guha isomo Putin. Izi ngabo ariko nanone ngo ntabwo zigera kuri kimwe cya kabiri kiza Napoleon yakoresheje arwanya abasoviet mu 1812. Uko bizagenda kose rero president w'Urusiya Putin ngo naramuka ateye kimwe mu bihugu byo muri Otani azasanga batifashe mapfubyi biteguye neza. Umuryango wa Otani wamaze kwitegura kera cyane. Umugaba mukuru ingabo za Norvège aherutse kuvuga yuko ingabo za Otani zisigaranye imyaka iri hagati y'2-3 gusa yo kwitegura intambara itoroshye ngo bashobora kuzatangizwa n'iterabwoba ry'Uburusiya bwa Putin. Uwari umunyamabanga ushinzwe ingabo mu Bwongereza bwana Ben Wellers mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka yatanze umuburo ku Bwongereza avuga yuko mu 2030 intambara izaba yaratangiye nk'uko amakuru akesha ubutasi yabivugaga. Icyo gihe Ben Wellers yabwiye The Sun ati uburyo bwo guca Putin intege ni ukumwitegura neza. Ati tugomba kwigwizaho intwaro zikenewe zose nuko bafi inshuti zacu ziri gushotorwa. Uburusiya bumaze igihe buvuga yuko ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bitanga ubufasha muri Ukraine bizahura n'umujinya w'umurandura nzuzi wa Moscow uzaza mu isura nshyashya yo kwihorera. Mu rugendo Putin aherutse kugira mu gihugu cya Uzbekistan yaragize atabanyaburayi cyane cyane abo mu duhugu dutoya bagomba gutekereza kabiri ibyo bari gukina nabyo ntibabizi n'umuriro. Ati niba ari abanyabwenge bafite kwibuka yuko bene utwo duhugu dutoya tuba dufite abaturage batuye mu buryo bucucitse. Ati aya ni amakuru bagomba kujya batekerezaho neza buri uko batangiye kuganira ku gushotora Uburusiya. Perezida w'Uburusiya Putin yatangaje amagambo akakaye gutyo nyuma y'icyumweru kimwe yatangajwe amakuru y'uko Uburusiya bwasenye intwaro zavuye mu burengerazuba zasenyewe muri Ukraine ni mu kwezi kwa gatanu. Kwa kane w'icyumweru gishize igihugu cy'Ubudage cyakoze ikindi kimenyetso kigaragaza yuko bakomeje umugambi wabo wo kwitegura intambara n'Uburusiya kandi bakaba bari kwitegura neza ku intambara izagera ahantu kure. Chancellor w'Ubudage bwana Olaf Scholz yemeje yuko iki gihugu cye cyatumijeho intwaro za IRIS-T zigera kuri 17. Izi ntwaro ni izikora akazi ko kurinda ikirere. Ni intwaro z'ubwoko bumwe n'iz'Ubudage buheruka guha Ukraine. Aya magambo atangajwe na bwana Olaf Scholz kwa gatanu cy'icyumweru ubwo aganiraga n'ingabo zirwanira mu kirere. Uyu muyobozi w'Ubudage yavuze yuko esheshatu muri izo ngizo zizatangwa zikajya gutanga umusanzu w'umushinga witwa Sky European ugamije kurinda ikirere cy'umugabane wose w'Uburayi. Uyu mushinga wa Sky European urimo ibihugu 21 muri byo harimo n'Ubudage. Ibihugu byafashe umwanzuro wo guhuriza hamwe imbaraga mu kubaka uburinzi bw'ikirere buhuriho n'ibyo bihugu. Ibyo bihugu byose bihuriye ku mwanzi umwe, uwo mwanzi yitwa Uburusiya bwa Putin. Olaf Scholz yavuze ko intwaro nk'izi ngizi z'Ubudage buheruka kuzitanga muri Ukraine. Muri izo batanze muri Ukraine harimo 9 za CLS zikorera mu ntera ngufiya kimwe n'8 za SLM zikorera mu ntera iringaniye. Bwana Olaf Scholz ashima cyane akazi intwaro zimaze gukora muri Ukraine. Yavuze yuko zimaze guhanura misile, rocket hamwe na drone bibarirwa muri 250 byose hamwe. Yasoje agira ati rero ubufasha bwacu kuri Ukraine ntabwo buzahagarara na rimwe. Ukurikije uko ibintu bimeze uyu munsi nta kabuza yuko intambara tubona muri Ukraine isa naho ari akana cyangwa isa naho ari agashwi k'inkoko izaba rusake mu minsi iri imbere. Intambara ntabwo iratangira ahubwo mu yandi magambo Uburayi bwose bwitegwe kwinjira mu ntambara. Ibihugu bimwe nk'Ubudage byatangiye gushyira hanze imishinga y'ukuntu intambara izarwanwamo mu minsi iri imbere hagamijwe ikintu kimwe gusa gusenya Uburusiya. Turabashimye nimugire ibihe byiza ibiganiro byacu birakomeza. Kugira amakuru ahagije ku gicuruzwa ibu bwabyo birahagije ngo uhinduke umuguzi cyangwa ntubewe. Ukwiye kumenya niba igicuruzwa uri kugura ari umwimerere cyangwa niba ibyo ugura nta yandi moko yabyo ahari. Ukamenya niba udahenzwe cyangwa uburyo ikintu uguze cyakugeraho n'ibindi. Aya makuru ni ingenzi. Ikibazo kiri aha ngaha ni uko twebwe abaguzi kimwe n'abacuruzi twishora ku isoko kenshi tukisanga twahombye kubera kutamenya urubuga rwitwa ndio.com. abangaba bararanguza bakagutumiriza ibicuruzwa mu bihugu bitandukanye urugero nk'Ubushinwa n'ahandi. Bafite stoke nyinshi hano mu Rwanda no mu mahanga. Ikirenze kuri ibi ngibi nuko bagutoranyiriza ibicuruzwa byiza bizashimisha abaguzi bawe bitewe n'ahantu uri. Uretse n'abaranguza ariko n'ukeneye igikoresho kimwe kimwe baramutumiriza.
ntabwo ari abanyamahanga n'abanyarwanda. Wahamagara kuri 0794 76 24 94 09 n'akamenyetso ko guteranya 9781 58 32 33 8 zose ziri kuri WhatsApp. Uhereye ku mashini nini kugera ku tuntu dutoya watwara mu ntoki, ni karibu kuri ndio.com. Uru rubuga uranarusangaho ibicuruzwa byinshi ushobora kugura cyangwa gutumirizwa.